wakane ukwezi kwa chumi makumya wili na karingu wili makumya wili na kabiri wino musu wa magana tatu uwe mwaka mulikuwe na aposo Dr. Paulo Gitwaza wino musu wa chumi numunani wimisi mirongwine murugendo kwa chungo kuiriza no gusenga hasika imisi makumya wili nibiri ngoturusozi isedhe na ryumusi igiheniki ngo witwe wahiriwe indirimbo za Salomo ibice bitandatu umunane kweza kwicenda hariho abamikazi 60 nishoreke 80 n'abakobwa batabarika ariko inuma yanje naciye akayonga niwe gusa ni kinege cya nyina n'umutoni uwa mubyaye abakobwa iyo bamubonye bamwita uwahiriwe ndetse abamikazi nishoreke nabo baramusingiza mwikini igihe ugiye kwitwa uwahiriwe ndibuka marayika aramutsa Maria yaramubwiye ngo uhiriwe wagiriwe ubuntu nawe Imana igiye kugushira muri liste y'abahiriwe mwikini cyo gihe ugiye kwinjira mu bahiriwe aho uzakomanga uzakingurirwa ibyo uzavuga bizemerwa aho uzacya bazakwemera uzagira igikundira imbere y'abato imbere y'abakomeye imbere y'aboroheje n'imbere y'abantu bari bo bose wizere rero kwinjira muri urwo rwego rw'abahiriwe mana nagushima ko nubwo hari abamikazi benshi inshoreke nyinshi abagabo benshi abamikazi bakomeye ariko wowe waciye akayonga inuma yawe waciye akayonga ni iyawe ndagushimira ko umukunda mwene data ndagushimira ko ari inuma waciye akayonga ukamukunda kuruta abandi kandi umwijize mu bihe byo guhirwa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.